Ndi umuhungu. Ndi umuhungu wihugura utihugisha insange z'ubu, uhinga ateza ntarorere, umwigi ugenga imero ry'ubwisi, utabara iby'ejo atariho none. Ntabwo nkangwa izi mvugo zanyu ngo urizezenge warozwe kera, uruhara rwaje nta n'akanunu, wabuze n'uwo wiba akana, umenya uruviri rwararyamye. Niba utereta ntawe ubizi, naho unywera ntituhagenda, uri ikiyuku kirya gikinze ubu ntitunazi ngo ukora hehe, umwuga wawe ntawe uwuzi. Inkumi ikurebye ureba hasi, ntabwo unazi isiri ry'abari, uhora utubwira ngo buri hafi, uhora utegura nturuhuka, ubu bukwe bwawe ni ya mabati. Ufite amashuri uzi kurishaka, ufite ibigango userutse neza n'amafaranga gusa mu maso, nta nkumi n'imwe yakubenga, abangana nawe babyaye aka. Ngo mwana wanjye ngo ufite urumwe, urabona rwose udaca umuryango, mfuye nta mukazana umpaye. Ikibazo ni iki ngo tukuvuze ko izo dutunze zagukwera? Nanjye sinzi ikibazo cyanyu, nubwo icyanjye nacyo ntakizi, ariko nanone intego zanjye si uguhaza inyota yanyu, naho njye njunze uburake mu nda. Nibyo ndabumva izo mpuhwe zanyu, igitutu cyanyu si kibi cyane, ibyiza byabyo mbona mubizi. Usibye ingingo imwe ijya ibagora, ko inzoga inyobwa hameze icyaka. Nk'uko ntazi umuvuno wanyu nimero ryanyu, inzozi murota ngo nabazonze ikumba ryanjye ngo nganye nanjye urwo ruhebuza, niko mutazi impamvu ndi uko. Sinzi ahari uwabibabwiye ko kuba muzi imyaka yanjye n'inzira zanjye nazo muzizi, mwaba munzi neza wese, impamvu zanjye zo zidashinga. Nshatse ntinze natebuka cyangwa mbaye mbizibukiye, ni njye na njyewe turira ukwacu cyangwa wenda duseka uw'umwe, iyo nyumve yanyu ndayikemanga. Intote zanjye ntazo muzi, nta mararo mubona mbyutsa amakabura ngenzayo, reka data, nubwo namwe ntabaveba umuruho wanyu muwudukinga. Mwirira cyane ibirori byanjye, ibyanyu nanjye sinabitashye, niba kandi narabitashye wanasanga umukiro nk'uwo mutuma nkwanga ntusamaze. Ntabwo twese izo mpu tuzizi, kurera abana no kubatunza, kugira abantu tubaza ibyacu muranabizi, harera imvange, ntabwo ncyomye sinashyenze.